Wale nkuko twababwiye rero inyarwanda dukunda gutembera ahantu hatandukanye uyu munsi twasuye umusore w'umunyarwanda ariko aba muri Amerika nkuko mubibona ariteguye arimo arategura urugendo rwe agiye gusubira muri Amerika twanze ko agenda atatuganirije bro witwa gute yabanyita Sako washaka kongera Sako NY Sako NY yes well waruri mu Rwanda maze igihe yego mama zishizo do indirimbo akoranye na Jay Paul yitwa gute yitwa umuti waje ryari naje tariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu ubwo urumva amazi kwezi n'igice amazi n'igice waje nk'umuhanzi uje mu muziki cyangwa wari waje gusura famiye n'iki mbona naje muri proje nyinshi ariko umuziki ni warunzanye nawe cyane cyane umuziki ni warukoze cyane cyane wakoze imizi activity mbo activity nyinshi nakoze urumvira ndirimbo nakoranye na Jay Polly mfite izindi ndirimbo ebyiri zararangiye audio mfite gukora amashusho ndi muri Amerika ubwo ibikorwa byinshi mu byitege vuba ma uvuze muri Amerika utuye he ntuye muri New York utuye New York anyway see okay anga barero no azantembereza umunsi nagiye ni kare wigishye kabisa ijyanye n'ibindi byose transport byose nzaba ngufite eh wana mpa kuhagera gusa mpa kuhagera anyuma bijyanye no gukora amashusho ni New York biroroshye ambo biterwa bijyanye no gukora amashusho kamemure umuntu mu director wabukumva kuzi neza akamenya nibyo uri gukora n'ururimi wabo urukuririmbamo agerageza uko ashoboye akandika script nziza bikagufasha kugira amashusho agaragara neza warabiteguye ku buryo bitazakubwira narabiteguye cyane aho nubwo rwinje mu muziki ahari ukora na Jepa okay na nasoya kare indirimbo imwe cyangwa imwe ushize ibwo mperutse hano umwaka ushize bwo nandi hano ntago yamenyekanye cyane ariko navuze ati ngomba kugira ikintu kigasohoka kikamenyekana nize challenge wari wahuye nazo kugira ngo iyo ngiyo ntimenyekane mbo byaterwa n'intuzi urumva ntago yari ya mbere kandi urabizi umuntu agitangira biragoye ujya muri studio nubwo bwinshi n'iki ntago yasohotse nk'uko wenda umuntu yabyifuza kamem ya ubi challenge nyinshi nawe nazo nizo ngizo ariko nakorana na Jay nyuma nkorana na Jay Polly biza kugenda neza nubwo narinde hano mu mujyi gato ngiye kureba amakoti banumva abantu barambiye ngo ngo twakubonye baransarira buriri buzura imodoka ndavuga karabaye bigenze bite ubu ni bwabuzima yeah well tukiri mu muziki gahunda yawe ni iyihe muri muziki gahunda yanjye muri muzika na ubundi nabyinjiyemo mbikunze binjemo mbikunze kandi ukoze ikintu ukunda kibi ikintu cyiza cyane igishizemo effort ugashyiramo imbaraga nyinshi kigenda neza cyane so gahunda muri muzika ni ugukomeza ngakora nubwo mvuye hano nziko zizi audio mfite kugera ngakora amashusho so nshobora no kugaruka vuba tena nkongera ngakora ibindi bikorwa muzagenda mubibona tuzayanze ugomba muzika hariya ukumva niya hano amemta karite production iki paraporo muri Amerika inya Amerika cyangwa no aba producer aba producer bakora hariya n'aba producer ba hano bakora mbo aba producer bariya ntago ari cyane kuko niyo muzi wenda nsore yari audio ndamugira ngo ndikodingira gusa ndabyoreza producer wanje ni uzu kuna anzi agomba kuya mixing kuko we bara ntago babizi cyane babikora for fun ntago babizi cyane nkuko umuntu abyifuza kuko umu producer wanje yabigize umwuga niko kazi ke niko kazahoramo yero niwe wabyumva abantu kurusha abiri hakurya. Wale mu gihumaze mu Rwanda bakunze kuvuga ngo abanyarwanda ngo urumva ngo baba baje ngo bago rimwe na rimwe ngo baje gutembera gusa wowe wajuje kwikorera umuziki ariko namenye ko warufite n'ubukwe. Bararongoye cyabantu batashye. Mbore natashuka bwa mwene data. Ba data baravukana so naje urumva navuze ati yarambiye ati none se kuwaru kumira tu ufite kumanuka mu Rwanda kandi nanye nkabana mfite kujya gukora ubukwe reka tumanukane ubwo uzanambere pare ubunende ngo ni yari pare umubera pare umubera pare naramureberaga kabisa oya umubera ndashaka oya yirebera nabaye ndebera ubwo ndabyigiye ubwo nanye ni vuba abavunize ko mu Rwanda bakwakiri eh banyakire neza cyane bakunda kuvuga ko abanyarwanda akazi ngo bakunda ba diaspora hari cyo babibonyeho kameme no kubabeshera birabyo kuvuga ngo wenda ngo mukobwa ngaje aje kukureba hari cyari uguceho cyane cyambira abanzu kareba n'urukundo hagati yawe nawe ntacyo bivuze ati kuvuga ati ngo amafaranga ntacyo amazi cyambira abanzu urukundo indi bizanye ama barabeshera ngo bakunda ba diaspora bakunda kuvuga ko abahanzi badashobotse ngo Jay Polly ngo ntashobotse
whatever bavuga ibintu byinshi kandi ni wenda rimwe na rimwe bigahura n'ibimenyetso rimwe na rimwe bakabibashina wowe Jay Polly ntabwo yakuguye mu guko Jay Polly ubwo reka mfitira umwanya mushimire cyane ibintu wenda abantu bashobora kuba ubundi baravuga abongereza navuga ati don't judge a book by its cover so ntugapfe kujaje umuntu utaramenya personally yiwe Jay Polly ndamushima cyane uko abantu wenda okay bibaho umuntu akabasha kuvuga undi nabi ako Jay Polly naje gusanga nsanga numwana mwiza mubisanga nagiye of course uzi gutangira ndi nk'umufana nyuma tukaza gukorana so nagiye nanye nikandagira kameme ntago numvaga ko wenda ari ubyakire se arakorana nanje gute naramwinjiriyemo ndamubaza se Jay Polly wanyemerera ko hari akaririmbo nifuzaga ko twasohorana nge nawe aranyumva pe atitaye kuvuga ngo wenda mva hanze ngo ndara ubundi bushobozi bundi ari bunce birenze ndanabimushimira cyane pe yabaye nkuru kumfasha hari abandi bahanze abanyarwanda mwakoranye korabo mwizo ndirimbo ufite cyangwa stili ni niza gusa stili nizanjye gusa izo nkizo ebyiri nakoze gusa nteganya andi makorabo menshi vuba ngarutse hano mu Rwanda ubundi ukunduye muhanzi uvuga uti ngo niwe nanareberaho hano mu Rwanda mbo ni benshi gusa nakuze umuhanzi pe nkunda just wo kuvuga wenda wambera nk'icyitegererezo sibwo igiye nyine ko I mean ni group ya Dream Boys nakunze bagiye baririmba indirimbo nziza nubwo nyine kameme zari z'amaganya brother you know anserezaga ngo ngukunda indirimbo z'amaganya agira ati tipe ndabemera baririmba neza cyane urebye Dream Boys niyo wakuze ukunda kumva hanyuma uyu munsi watangiye kwikorera kariyeri ari kuba muri Amerika ntago bizakugora bo ntago biba byoroshye kurabona ndi n'umunyeshuri nteganya kurangiza amasomo yanjye mu kwa gatanu ntago biba byoroshye gufata guhuza umuziki n'amasomo ariko kameme nzajya ngerageza mu mwanya umwe nzajya mbona nta mahomo waka menshi ufite ninjire mu muziki nawo cyane arimo kwiga iki niga ibijyanye na human services na physical therapy ndiga muri University of New York niyo ndimo kwiga uzarangiza umwaka utaha nzarangiza mu kwa gatanu biza cyane kuba ngira ngo mwabyumvishe nagari babandi bagenda bakavuga ngo bavuga babuze ibyo bakora arimo ariga kaminuza ndanabona passport hano andaza kuyereka abantu ni ya United States yes ufite nationality ya ndumwene gihugu ndu mwana wa Trump nago bazari gusubiza wo oya tuyiziranye nawe nago bayi Rwanda siri y'u Rwanda nayo mfite na passport yo mu Rwanda gihe nayo cyangwa kujya baguye ingi basubirane ya oya ari ndi stati waragendeyo niyo basubirana okay hanyuma kugeza uyu munsi dreams zawe ni izihe mu muziki mu dreams zanjye mu muziki ni ugukora ngakora cyane pe nkerekana ibikorwa wenda ibikorwa bizivugira nyuma ibikorwa usubiye muri Amerika rekrik mujya muganira aba producers bari hariya wenda abanyarwanda ku buryo baza gufasha nabo Mbori kiriki atuye kure atuye muri Texas na ntiye New York gusa iya ntagari hafi gusa twigeze guhurira hano mu bukwe ari gushutinga ubukwe ngera contact nawe ngera kubundi ngera brother wanjye tumeze nk'impanga so uriya brother wanjye ubundi twite group ya Square tugira n'indirimbo wenda zimwe nzakoreza amarinki nge nawe dukunze gukorana rimwe na rimwe so rikiriki twa twamproposje ko ashobora kuzadukorera amashusho na audio y'indirimbo yanjye na brother wanjye so uri on contact anytime ntago nagira ikibazo hano mu Rwanda ufite production cyane kabisa ndagenda mfite indege ya saa kumi ubwo saa munani ngomba kuba ndi ku kibuga cy'indege anze kuvuga ngo urugendo rwiza murakoze cyane murakoze cyane mimi ngushimire cyane kandi nshimire itangazamakuru nshimire emi cyane w'inyarwanda mbashimire bose oya nawambabeshe pe indirimbo yanjye barayicuranze za televiziyo Rwanda TV One hose yaciyeho ndashima Imana cyane wakoze cyane sana urakoze cyane